Maze ndizera isomo ry'ubushize ryawe ryoheye twiga ku kinyazina nyereka, noneho nk'uko nabibabwiye tugiye kwiga ku kinyazina ngenga, twige ku kinyazina ngenera, tunabikombine twige ku kinyazina ngenera ngenga. Byombi bifatanye nk'uko nabibabwiye mu isomo ryashize. Ubungubu uyu munsi tugiye kureba ibyo binyazina uko ari bibiri bitandukanye ndetse binafatanye. Ubwo rero nk'uko nabibabwiye ubushize, turi ku masomo cyane cyane areba abanyeshuri biga primeri kuva mu wa kane primeri kugeza mu wa gatandatu primeri. Aya masomo arabareba kuko ibinyazina ntabwo bihinduka. Twagiye rero tugiye guhera ku kinyazina genera. Nk'uko nabibabwiye bandika amagambo ahinnye gutya. Iri jambo risobanura ikinyazina. Ikihe ngenera? Ikinyazina ngenera rero ushyize mu busesenguzi bwawe nk'uko nabikubwiye ubushize, ngenera iyo wumvishe ijambo ngenera bituruka ku nshinga kugenera ikintu, kugenera umuntu, kugenera ikintu icyo ari cyo cyose. Byaba bikunze ngenera turumva ko irimo iragena mu buryo runaka, iri kugenera ikintu, iri kugenera abantu, iri kugenera iki. Ni ukuvuga ni ukugenera, kugenera ikintu runaka cyangwa kugenera umuntu runaka cyangwa kugenera icyo ari cyo cyose, nicyo bita ikinyazina ngenera. Urugero, urugero dushobora kuvuga interuro ngo navuye kwa mushiki wa papa saa kumi. Navuye kwa mushiki wa papa saa kumi. Byaba bikunze ukibona iyo nteruro wahita wibwira ikinyazina ngenera. Kwa mushiki wa papa, mushiki wanjye wa papa. Bivuze ngo inowa ni ikinyazina ngenera. Wa papa, navuye kwa mushiki wa papa, wa papa. Kirumvikanisha ko ari mushiki wa papa, n'uwa papa, n'uwe cyane. Duhanga bikunze biti n'ikinyazina ngenera. Ikinyazina ngenera wa papa. Ushobora gutanga ibintu ukavuga ati umwana wa masenge ni umuhungu. Wa masenge, umwana wa masenge. Bivuze ngo iyo wa ni ngenera. Urukwavu rwa Kalisa, iyo rwa ni ngenera. Umupira wa muhire, icyuma cya urwango ingenera ntibiri kumvikana. Noneho kugira ngo tuze kumva ngenera ingenera cyane, tugiye kwigana ngenga kugira ngo tujye turushaho kumva ngenera. Kuvuga ngo ikinyazina
Kinyazina ngenga. Kinyazina ngenga. Umva ni ikintu kigenga nyine ushize mu busesenguzi bwawe ni ikintu kigenga kiri kwigenga. Kigenga. Wow. Ahangaha bihita byumvikana. Urugero ushaka kuvuga ati navuye kwa mushiki wanjye. Navuye kwa mushiki wa nje. Bivuze ngo njyewe ni kwigenga. Wa nje. Kuba nkwigenje irahita iba ngenga. Wa nje. Mu gihe no wa ari ngenera. Irimo iragendera ko uwo mushiki ari uwanjye. Ngenga ahita aba ngenga. Kuvuga ngo wa ni ngenera nge ikaba ngenga. Noneho twabifatanya gutya wanjye. Bakabicaho akarongo gutya. Ni ukuvuga ngo itiba ngenera uteranyijeho ngenga. Nibyo bahita bavuga ngo ni ikinyazina ngenera ngenga. Ndumva iki kintu kiri kumvikana. Wa niba icya karongo yonyine uzamenya ko ari ngenera. Nge ni ngenga. Bagica akarongo bifatanye bigahita biba ikinyazina ngenera ngenga. Ikinyazina ngenera ngenga kiri ukwacyo. Ikinyazina ngenga kiri ukwacyo. Ikinyazina ngenera kikaba nacyo ukwacyo. Bivuze ngo ibi binyazina uko ari bitatu ushobora kubyumva mu buryo bumwe. Kimwe kigufasha kumva ikindi n'ikindi kikagufasha kumva ikindi. Byombi bikagufasha kumva ngenera ngenga. Tushobora gutanga urundi rugero. Umuhungu wawe yatashye atinze. Yatashye atinze. Umuhungu wawe yatashye atinze. Niba ca akarongo kuri ino wa yonyine. Wa izaba ari ngenera. Ikinyazina kwako ntitucyandika ngenera. Niba ca akarongo kuri we yonyine azaba ari ikinyazina ngenga. Niba ca akarongo kuri wa na we bakabihuza bakandika gutya wawe azaba ari ikinyazina ngenera ngenga. Ikinyazina ngenera
ngenga. Ikinyazina ngenera ngenga. Ndumva isomo ry'uyu munsi twibanze ku kinyazina ngenga, ikinyazina ngenera n'ikinyazina ngenera ngenga. Ikinyazina ngenera ngenga. Ngenera ngenga. Nk'uko twabivuze ruguru, ndumva ikinyazina ngenera kwakira ibyo ukwacyo, tureba n'ikinyazina ngenga, noneho turebye hamwe n'ibinyazina byombi uko ari bitatu tugifatanyije kijya kiba ikinyazina ngenera ngenga. Ubwo rero tubashimiye ku isomo ry'uyu munsi. Ugize ikibazo cyangwa se icyo wumva nagufasha, wakandika komenti ukavuga ati fasha hano, ntabwo ndi kubumva neza, ubutaha nizajya njya kubigisha nzajya mpera kuri bya bibazo mwifuje kubaza mbibasobanurire, none ubundi dukomeze n'indi somo rikurikiraho. Ndumva rero mbashimiye yuko mwabashije gukurikira neza kandi nizeye ko mubifashe. Ndabanza kwibutsa ababyeyi bashobora kuba bafite abana b'abanyeshuri, mubereke ino videwo bajye biga neza ikinyarwanda barusheho kukimenya, kwa kundi umwana yakagiye gukora kuru ajye ayikorera mu rugo, kandi ndizera ko bizajya bimufasha cyane. Kuvuga ngo twereke abana bacu ano masomo b'abanyeshuri, noneho bizarushaho kudufasha. Ubutaha tuzareba ikinyazina mpamagazi, turebe ko ni ikihe kinyazina, ni ikinyazina kimeze gite. Mbibutse ko ikinyazina kiba mu ki mu bwoko bw'amagambo. Kuvuga ngo wandika ko ijambo ari ikinyazina iyo bakumajije ubwoko bw'amagambo. Ndumva ni nayo tike ivuga ngo ubwoko bw'amagambo, hanyuma mu bwoko bw'amagambo tugasangamo ibinyazina. Ubwo rero ndabashimiye kuko mwakurikiye neza na Tica Eric. Ubutaha tuziga ikinyazina mpamagazi nk'uko nabibabwiye, ariko mbere y'uko tukiga nababwiye ko tuzajya tureba amasomo yo muri primaire tukareba nayo muri secondaire. Nzabanza kwereka abo muri secondaire, abo muri primaire nzabagarukaho nyuma tureba ikinyazina mpamagazi. Muzabanze mufatire ibinyazina byigishije, noneho ngaruke n'abo kuri secondaire, ubundi turebe ngo ikinyarwanda turakimenya tukamera nk'abantu bakinyoje. Sayo murakoze, naho ubutaha bayi bayi ndabakunda, kandi ushishikarize n'abandi gukunda Ishyaka Media. Murakoze.